Ko muri ino nzu nta muntu urimo, abantu bose babo bazindukiye ra. Njyewe mvuye mu kazi nsanze nta bantu bari hano. Niko madamu? Madamu? Karame umugabo mwiza. Ariko si ubwo nk'aho igihe cyose nahamagare wari uri? Njyewe Nari naje. kariya mu turimo nyine, niyo mpamvu nari ndi kukumva. Ko nta mazi bakiye muri dushe, wa mukobwa ari he? Hajya ngo ni Umukobwa? Isimbi. Ni Isimbi, Isimbi, Isimbi ari he ko nta mazi ari muri dushe? Simbi se waramubyaye? Nakuri ntabwo njya mbyara abakobwa, njye mbyara abahungu. Muri sinzi wagikuye. Cyangwa mu nkwano nahaye iwanyu bagiye bamuguramo baramuzana. Wanasanga none se umwana waramwanze, umubwira ko utamubyaye, ibuye nanjye yancitse yigendeye. None nari kubigenza ate? Yagiye. Yagiye. Cyakoze ni amahirwe maze ukuntu nishimye kibe cyaragiye. Ubu ngubu guhera none ni ubu turabyara undi muhungu. Kiriya cyana undi sinagishakaga, nigishaka. None se ubu ngubu kuri kumbaza amazi yo koga, uzajya uyavomerwa nande? Uwo muhungu nzabyara azazamvoma, mu gihe ataraza uwo uzaza Na se uwo muhungu kata nzamubyara ahita akura ajye kuvoma? Nyine njye nzajya kuyivomera, ariko mfite n'umwana wanjye kutugu w'umuhungu. Ibyo by'abakobwa nta mukobwa nshaka mu Gusa byo urankoze. Ubu se imirimo yose ninjye igiye kujya ireba? Ubu ngubu gutya ndi guhinandika mu mirimo, wanze no kuza kumfasha. Ubu ntibari no gucana pasi. Njye ncana? Ugacana Iyo nyine. kibyara umuhungu ntabwo aba yagufashe gucana, ntabwo nzaza gufasha gucana. Ahubwo tujye ujye kumeza ibyo niremvuye mu kazi nananiwe. Ntabwo ndateka. Ntabwo urateka se? Ntabwo mpaha? Ntabwo ndateka nyine. None se Kandi nawe ushaka urahaha? ushaka ko ngukubita? He, keretse niba ushaka ko bagutambikana. Ubu gutya nta mugore ugikubitwa. Ugikubita, ariko njyewe wanze njyewe ubonye nawukubita nakingiza, ntamenye uwo hanze, ntiyamenya ko ndi kugukubita. None nanjye najya kwivugira ku nzego z'ubuyobozi, ubwo si byo nabyo byananiye. Ngeno nshyire ibyo ku meza, nshyire n'amazi muri dushe nikarabe ndane. Nta bibi kanjye kubishaka. Hano hantu ni heza pe, ni n'ubwa mbere mpabonye. Ese uriya mukobwa ko mbona najya hano muri jangerera aho ngaho, simbonye uburyo uno munsi ndi buze kubaho, kangende ndebe ibyiwe. Niwe bantumye wo muko? Ninde wakuntumye se? Umuntu nyine wa wundi wari uvuye mu cyaro muvuganye, ariko ashobora kuba ari wowe tu. Ni Nikita se? N'uwo Nikita, n'uwo nguwo. Ya. Nta kibazo nyine, tugende. None se ko mbona wananiwe, watse nkagutwaza icyo gikapu n'ubundi ko aricyo bari banyohereje? Ya, nta kibazo, numva nani nananiwe cyane. Tugende. Ayiwe, ariko mana we, kuko ubu ngubu navukiye kuba umunyamwaku koko! Ndebera na ka gakapu kanjye nari mfite ariko nsigaranye baragatwaye. Ariko mana, ubu ndabigenza ute koko muri uyu mujyi? None uno munsi ntibamfashe, nta muntu umponyera, none ndahaciye pe, ino nk'uyu munsi ndayibonye. Umve musore, wambabariye ukantiza ku mayinite? Bigenze ute se? Umve, ngize akabazo nyine, telefone yanjye yari iri mu gakapu none barayitwaye. Umve, mbabarira umfashe pe, kuko ndumva ntari buze kuva hano mu mujyi. Amayinite ra? Ese amayinite nyafiteho ra? Ariko uwo mukobwa kugira atazagumiza ansuzugura, reka nze nyaguze. Ngaho kira muko. Alo, ndi ushangiza akabazo pe, ngo ngwino untore, dore byambanyira bumani. Mbese bigenze gute? Sha, baranyibye. Umve, ka gakapu nari mfite nyine karimo na telefone baragatwaye. Bagatwariye Nyabugogo? Ya. None ubu niho uri se? Niho ndi pe, ihute nanananiwe, uze undebe. Umve, ndumva ndambiwe pe. Nta kibazo, ukoze mfata akamoto nk'iminota 20 ntambageze ndi hafi yaho. Ariko se mana yanjye, uriya mukozi ko bamutindanye, ntibimubwira twije pe. Shawuru, nanjye bireka, ngenda niruhiye pe. N'amafaranga yacu twamuhaye, ubu se yamajije iki? Shawu, uzi ko wasanga abantu bo mu cyaro wasanga yaranayariye. Mwiriwe. Se ninde ukomanga kandi? Meze gute se bakobwa beza? Tumeze neza. Wa mukobwa nambwiraga n'uyu rero. Mbese ko tubona aje nta kintu afite? Sha, ibintu byose baba bafite yageze muri gare Nyabugogo barabyiba, n'ubu kugira ngo aje kuri teka yanjye. Ariko ntimugire ikibazo ko inshuti zanjye ntabwo ndi buyabishyuze, sibyo? Ngo abesikuru ba Nyabugogo nyine bamukoze, urabizi abana bo mu cyaro tuba turi injabirije, nubwo nyine njye maze imyaka myinshi ina bo. Isimbi, ngaho mwakibwirana abantu mugiye kujya mwirirwa nawe yiga mu 6 yiga mu 5 ejo ndi baza bagiye no ku ishuri uzajya wirirwa wenyine ngaho mwakibwirana nta kibazo. Ya ndumva ari byiza mwakoze. Amazina ni Isimbi Samusaro dusa, nkaba nturutse mu cyaro nyine, nifuje kuza hano iwanyu nkajya mbafasha mu turimo, namwe nyine muzambere abana beza. Nta kibazo pe. Okay, nanjye nitwa Joella. Turakwishimiye nta kibazo, kaze hano iwacu. Singereka rero mbe mbasezeye, murabizi nanjye mba ndi mu kazi, mujye urabizi ni imiguruko sa murabeho kandi muzakunda sibyo? Okay, hano mfite utwenda twantaye kanze ndaba nduguhaye basi abari ko rabayifashije babo nyine imyenda bayitwaye. Nanjye mfite umupira n'ijipo byantaye nacyo ndabiguhereza. Sawa, reka tugende tukwereke nyine ahantu uragira hati. Icyumba cyawe rero nicyo urajya uraramo. Umve murakoze pe, Imana ibahe umugisha. Ngaho ukuramo imyenda rero tukwereke akazi utangira ukore. Uhereza ka kajipo n'akagapira ubyambare tujyane mu gikoni nkwereke ukuntu tujya guteka utangire ukore akazi. Ya nta kibazo pe. Ngusha umve man, ngiye gukora nyizeho umwete ku buryo nzaba umuntu ukomeye cyane, nzasubira mu rugo narabaye umusirimu bya bindi byasa.